wabyishe. Hari benshi mwari mwarahuye mbere ariko ukavuga uti bigeraho mbese ufata icyemezo uvuga ko uyu nguyu ari we mugiye kubana nubwo afite ubumuga kandi mu buhuje ni iki ujya wumva wamukundiye cyane ku buryo uvuga uti rwose nta mwiza wabuze inenge ariko byibura uyu nguyu rwose inengeze ni nke ugereranyije n'ibyiza afite nkuko yabivuze turi atuntu yize iyo ugeze ugasanga ari kutubaha ubona afite discipline wagera mu rugo iwaba ari gukubura cyangwa gufura ukabona nta kibazo kandi urabona uretse kino kibazo afite n'imiterere y'urubona n'umukobwa mwiza rwose nje nabonye gutyo rero dukundanye mbona nta kindi uretse gutegereza ko tuzabana nabonye mfite imico myiza uretse gusa itandukaniro ry'uko Imana yaturemye muri ubu buryo yego imico ye ni myiza nokuri bamukundiye imico ubundi buri wese yagiye gukunda hari ibyo agenderaho ugendera ku mico y'umuntu yibonye imico afite atari myiza nago akundana nawe ariko ahanini nibo bagiye banyanga rero mbonye uyu nguyu dufite ubumuga bumeze kimwe niwe nabashije kwikundanira nawe Imana nidufasha tuzabana yego ese kuba mwembi mufite ubumuga nta mpungenge biguteye ko mushobora kuzabyara umwana nta mpungenge ko mushobora kubyara umwana nawe umeze gutyo cyangwa n'abana bose bakazajya baza bameze gutyo uwampa kuba intore y'intambwe ihora itwaza nabo mu buvivi najya mbizihira rwitera abanzi cyangwa sisabane kababibutsa mbabwira ko ari bo bihangange ari umubyimba ari umugara najya nikunda inka nkayikubanga naba ninikije bakagira ngo nararengutse naza mvuna sambwe bagasanga nta sano ndabarenze ubu nta bushobozi mfite bwo kuvuga ngo nzuba kinzu ndongoro uyu mukobwa ubwo nizo turacyagitekerezaho ariko mu migambi yacu tutekereza ko tushobora kubana hageze ariko hamwari muyigejeje ngira ngo urabona ko urabona nani imbaraga nkeye ni imbaraga nkeye ico ni kimwe ikindi mu buzima busanzwe uretse kubona aho tuba no kudutera inkunga kubera imbaraga nke tuba dufite umuntu agashaka nk'ikintu ari udutera inkunga umushashaka nk'utundo yenda curuza ndagusubije wo kunda Afrimax TV turi mu karere ka Musanze kubera ikidohari twasuye iyi couple cyangwa se aba babiri bikundanira kubera iki twabasuye byinshi uraje ubimenye mu kanya ikintu cya mbere ni ubuzima icya kabiri ni abantu icya gatatu ni amakuru nge nitwa Innocent Valentin muhirwa wa muringa wowe witwa nde ndagushimiye kandi ngo hayikaze gira amahoro eh turaho natwe mwese amazina yanyu nitwa niyo yita Jean Baptiste yego ubu kaba ndi hano bana n'uyu mukobwa nshuti yanje kuko nagerageje kushaka umukobwa tudahuje ubumuga ubwo bamwe babageraho kabona umukobwa arakubenze ko sinzi uko nageze amahirwe tubonanye duhita tuba inshuti ubu turabanye turi inshuti ziraho ngaho nuko nuko wabona vuba hatutazasoma ku gacupa oya Imana ibirimo nta kiba kudukundanye se yego nta kibazo nta kibazo turakundanye nta nisho dupfa niki ka nabonye nta kibazo rwose rwose gira amahoro yego amahoro yego amazina yawe amazina yanjye nitwa mu kapasika Patricie yego nanjye nashakishije inshuti ariko nyine abahungu bajya baraza tikubera ko mfite buriya bumuga ntabwo bankunda nibwo naje kubona uwo duhuje nyine tubasha gukundana turikundanira tugize n'amahirwe nyine Imana yazabidufashamo tukabasha kubana nuko nuko iyi nkuru ni nziza harabari kumva ubumuga ntibamenye ubwo bumuga ni bwoko ki wenda ku mashusho bari kubireba ariko turagira ngo duse nk'ababugarukaho cyane warabuvukanye cyangwa wavutse uri muzima igihe kigeze kugenda ukura ubona buraje njewe nkimara kugira done uruti rw'umugongo bakunze kuvuga abantu bavuga ko ari inyonjo
nje rero nagiye kubona mbona bindiho gutyo nzi igihe byanziyeho kuko sinigeze ndwara ubwo nuko nkakavukana ababyeyi bawe se mu bwana bwawe mu gukura kuva wamenye ubwenge ukabona iyo nyonje urayifite ababyeyi bo bakubwiraga ko wenda hari ikibako babikozeho wenda biranga ariko bagerageje baragerageje ngo kera nkivuka higeze gutera indwara yitwa mugiga none mugiga aho kugira ngo mbe ikiragi baryamishije ahantu hamwe ubwo si haba kwinyagambura abariho biziramo uretse ko bigeze kunjana igatagara nabwo si basanga bakiri abandi bantu benshi ubwo mu mwanya wo kugira ngo banyakire haba haje ibiza ntibongera kunsubizaho papa hitapfa ubwo nuko byagenze nyuma yaho mbaho gutyo ariko nje mu mashuri nabwo ndiga sinarangiza kubera ubushobozi buke turaho uretse ko nzi gusoma no kwandika neza ni byiza rwose aha tubwire nawe ese wisanze gute ufite ubumuga wabyakiriye ute cyangwa se niba ababyeyi bari bahari bakubwiye ko babikoze wiki kubyakira biragoye kuko ngewe nyine bavuga yuko mu mateka navutse mu gihe cyo kugira ngo ngere igihe cyo kwicara mu gihe cyo kwicara bikanga kugira ngo nice bakajya bacukura akobo akari ko bajya banciramo none muri kwa kwicara muri kako bakugira ngo nicare nemye kicara umugongo wihese noneho uruti rw'umugongo ruza guhetama noneho kubera ko ababyeyi bangi bahise bitaba Imana ubwo muri famiye nibo bagerageje kumvuza bamvuje nyine kuko bari baragiye kubagiye kumvuza narabaye mukuru nararengeje igihe cy'imyaka nibwo bagiye banyujije mu cyuma baravuga ati n'uruti rw'umugongo rwihese ntabwo bahabaga ariko nyine nabashije kwiga ndangije primary ndongera ndakomeza ndangiza senior 6 ariko hariho n'indi myuga nabashije kwiga ariko iyo myuga nayo kubera ubushobozi bukeya ntago nyikora uko bikwiriye niye myuga nize ububoshyi bw'imipira bino byo gukora ibiplato bino bamukira rugendo bakunda kugura noneho hariho n'ibindi nihuguyeho kubijyanye na computer science nabyo bumenye mbuziho ariko nyine kubera ubushobozi ntabwo bituma nyine ndindira ntibashe gukurikirana bya bindi nabashije kwiga ugize uti nagiye nshaka mu inshuti nkayibura benshi bakanyanga kubera uko ni kubera ubumuga mfite ese wowe ntabo ku ruhande rwawe wagiye wanga kuko ntabwo uri umukobwa mubi mu byukuri mbere yo kuhura n'uyu musheri wawe ntabwo mbere wowe harabo mwahuraga nawe ukabanga ubundi buri wese yagiye gukunda hari ibyo agenderaho ugendera ku mico y'umuntu iyo ubonye imico afite atari myiza ntabwo wakundana nawe ariko ahanini nibo bagiye banyanga rero mbonye uyu nguyu dufite ubumuga bumeze kimwe niwe nabashije kwikundanira nawe Imana nidufasha tuzabana yego ese kuba mwembi mufite ubumuga nta mpungenge biguteye ko mushobora kuzabyara umwana cyane ko mva mwese mwabuvukanye nta mpungenge ko mushobora kubyara umwana nawe umeze gutyo cyangwa n'abana bose bakazajya baza bameze gutyo oya ugereranyije hari njewe nkuko mbibona hari abantu nigeze kubona hano mushuri rya muri nyange hari ishuri ry'abantu bafite ubumuga nk'umuntu uhumye yaza n'undi uhumye bakabyara abana bari kureba twe rero aho ngaho kuko natwe urabona ni cyane cyane nk'ibiza byatujeho natwe mfite icyizere ko dushobora kubyara abana bazima njewe ahubwo Imana ikadukorera ibitangaza twe twamugaye tukagira abantu bazima wowe umva nta mpungenge ufite impungenge ndazigira kuko niba ufite ubumuga nawe nanjye nshobora kwitekereza ngo ati nimbyara umwana nanjye azavuka afite ubumuga rero ndazigira ariko nyine wenda iyo ngiye ndaganira n'abandi bafite ubumuga bagenzi banjye wenda nabona ni kuko ntabwo ni nabona umuntu ufite ubumuga dufite wenda ufite umwana ariko abafite ubumuga
bwo kutabona we bonda babona bafite abana bazima ariko nge ngira impungenge yuko nshobora kubyara umwana ugasanga avukanye nawe ubumuga mfite reka twigarukire mu buzima busanzwe ese ubaho gute ukora utuhe turimo birumvikana hamwe n'ubumuga ufite hari imirimo ushobora gukora hari niyo utakora ariko se kugira ngo mubeho mubayeho mute mukora iki kugira ngo n'ababakurikiye bavuge bati koko aba bantu uru rugo rugiye guhagarara kandi bazakora batera imbere mfite hari umuntu umwe wanje tubana nje wanje ariko hari utuntu nagiye nkora nkabona nk'amafaranga nakora nahinga nk'utunyomoro katera utunyomoro nabona amafaranga nkaguramo agatama akorora kakagenda kororoka kuburyo ubu nari maze kugera ku kamasa ndi gutekereza ko nazagura inka ikanyongerera amafaranga ubwo ni ubwo buzima mbayeho ariko uwo muntu umuntu wanje turumvikana cyane imirimo myinshi ni uyikora nje nkuru tworoheje nabona amafaranga nkumva nta kibazo ariko uretse ko badahagije wowe ukora utuye turimo iyo uri mu rugo mu buzima busanzwe iyo ndi mu rugo nkora imirimo yo mu rugo ahanini nko koza ibyombo guteka ari no kujya mu murimo ibyoroheje ndabikora nko kubagara kinashobora no guhinga utuntu tworeje no gufura atari gufura bino bintu bikomeye ndabikora noneho wenda no kubijyanye niyo myuga nize nayo iyo mbonye ahantu nyine ntira nk'icyo gikoresho nka ndabikora kubera ko ubushobozi ntarabona ngo ninjire mu mwuga neza umuntu wabona umeze gutyo yakwibaza se ubumuga bu kwemerera kuryama ushobora kuryama ugaramye wende kwa kundi ushobora kuryamira urubavu ukumva rurarushye ugahindukira ukaryamira urundi ukumva rurarushye ukanyuzamo ukaryama ubitsinda ukanyuzamo ukaryama ugaramye kugira ngo umubiri utananirwa uwe ibyo bigukondera kuryama ugaramye birakunda cyane birakunda ndyama ngaramye ariko wenda ukurikije uko nkiri umwana nari imeze bigenda nabyo bikura bigenda bikura none ugasanga rimwe naba nakoze niyo mirimo ivunanye cyane usanga mu mugongo hari kundye ariko birakunda kuryama ngaramye ariko atari kuvuga ngo ni ukubikora cyane umubyeyi yabyaye anyuzamo agahe ku mwana we cyane cyane hano iwacu mu muco w'abanyarwanda umubyeyi ku mwana mu mugongo urabona bizagukondira ni ukugerageza naho kuvuga ngo bizakunda aho ntago na bivuga ngo bizakunda no kugerageza hari benshi mwari mwarahuye mbere ariko ukavuga uti bigeraho mbese ufata icyemezo uvuga ko uyu nguye ari we mugiye kubana nubwo afite ubumuga kandi mu buhuje niki ujya wumva wamukundiye cyane ku buryo uvuga uti rwose nta mwiza wabuze inenge ariko byibura uyu nguyu rwose inengeze ni nke ugereranyije n'ibyiza afite nk'uko yabivuze turatuntu yize iyo ugezeyo ugasanga ari kutuba ubona afite discipline wagera mu rugo iwaba ari gukubura cyangwa gufura ukabona nta kibazo kandi urabona uretse kino kibazo afite n'imiterere y'urubona n'umukobwa mwiza rwose nje nabonye gutyo rero dukundanye mbona nta kindi uretse gutegereza ko tuzabana nabonye mfite imico myiza uretse gusa itandukaniro ry'uko Imana yaturemye muri ubu buryo yego imico ye ni myiza nokuri bamukundiye imico ni byiza cyane hari benshi babakurikiye kuri Afrimax TV bavuga bati rwose aba bantu babashyigikira mwebwe reka wenda duhere ku ruhande rwawe nk'ibyifuzo wumva bikurimo ni byinshi umuntu aba yifuza ariko wenda ufashemo bitatu ukavuga uti abankurikiye ndumva ari iki nabasaba kugira ngo ubuzima bwanjye burusheho kugenda neza cyane cyane no muri iyi myitegurirega murimo njyewe ku cyifuzo cyanje icya mbere kuwo nta bushobozi mfite bwo kuvuga ngo nzuba cy'inzu ndongoro uyu mukobwa ubwo nizo turacyaje tekerezaho ariko mu migambi yacu tutekereza ko tushobora kubana hageze ariko hamwe arimo yigejeje ngira ngo urabona ko urabona nani imbaraga nkeye ni imbaraga nkeye ico ni kimwe ikindi mu buzima busanzwe uretse kubonaho tuba no kudutera inkunga kubera imbaraga nke tuba dufite umuntu agashaka nk'ikintu ari udutera inkunga umuntu ashaka nk'utundu yenda curuza cyangwa se nk'umukobwa kunaboha
akaje aragura ubudodo agacurungutanya natwe tukabona uko imese yicuma icya gatatu ibindi baturagije Imana ubukwe bukazagenda neza nuko wowe ku byifuzo byinshi ufite bitatu muri byo wumva byihutirwa cyane ni ibihe icya mbere navuze yuko nize mu mashuri ubundi nakurikiye nanye nuza imibare ubukungu n'ubumenyi bw'isi undangije kubyiga nize ibijyanye n'ubugeni harimo ububoshyi bw'imipira ukora biriya bintu by'ibipurato gutunganya nyine amasaro noneho nza no kwihugura ku bijyanye na computer ngiye numva rero icyifuzo natanga kuri ibyo bikoresho nabyo mfite wenda byibuze mbonye nka za mashine kubina mashine zirazo ku imprima kaba nashinga ntuza Fideli Cafe nkajya nyine nanjye ko mbikira ngira ikintu nkora kujya nanjye mbashe kwiteza imbere icyo ni icyambere wenda ibyo nabyo bidakunze ikindi cya kabiri kuri ibyo ngibyo byo gukora ubugeni mbonye imashini yo kuba naboha izo mipira z'abanyeshuri nabyo byanteza imbere ikindi cya gatatu noneho nasaba mu bufasha nuko noneho wenda ikindi nabwo nanasaba nuko bantera inkunga noneho wenda nkabasha kwivuza nkareba niba koko niba ubumuga mfite bwabasha gukira kuko nyine ubu ngubu aho ngeze ko ngenda ndi gukuraga igihe bindiye birumvikana ku byifuzo byanyu uretse wenda ko umuntu ateganya Imana nayo ikanzura mva muramutse mubyaye abana mwabyara bangahe nje kurikije uko tumeze tutavunanye nje numva twabyara babiri koko urumva ari bangahe ni babiri kuko nubundi muri iki gihe bavuga ngo tubyare abo dushoboye kurera kandi abo dushoboye kurera ugomba kureba umutungo ufite ukavuga ati mbese aba bana mbyaye uyu mutungo uzabatunga ese uzabigisha icyo nicyo kintu tugomba kugenderaho tutagendeye ku bandi ngo habyara Imana ngo harere Imana ubundi umwana wa mbere ni ukugerageza nk'uko mwabimubajije tubonye tumukujije akaba ari umwana mwiza nta kibazo Imana iba yadukoreye ibitangaza twabyara uwa kabiri rero ubundi tukatuza tugashakisha imibereho yacu n'iyo umuryango wacu ni ukuri hari aba bakurikiye rero bashaka kumenya nimero zanyu za telefone kugira ngo ushoboye kugira icyo yabagezaho akibagezeho anyuze kuri iyo nimero njewe niyo yita Jean Baptiste mfite nimero 0788 73 44 47 0788 73 44 47 aha uwe nimero ni iyihe ngiye amazina yandwi ngiye nitwa mu kapasika Patricie koresha nimero 2 hari Tigo na MTN MTN 0789 620 632 oyisubiremo 0789 620 632 murakoze cyane rero ku mwanya muduhaye tubifurije kuzatera imbere kandi ubwo buko nyamuneka muzabo dutumiremo murakoze natwe turabashimiye kuri bizadushimisha cyane inshuti bakunzi ba Afrimax TV twari twabasuye Jean Baptiste ndetse na Patricie murababona nubwo bafite ubu bumuga ariko ntibyababujije kuba bakora kuba bakwiga kuba ndetse n'Imana igira gukira bahuza barikundanira ntibibabujije kuba bafitiye imishinga yose birashoboka rero cyane ko twabashyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi nimero zabo za telefone nizo ngizo mwazibonye aha niho nsoreje ikiganiro mbashimira ukuntu mukunda Afrimax TV cyane mbashimira cyane mwese abamaze gukora subscription kuri Afrimax TV na utarayikora ntarirarenga aho imbere yawe mu ibara ritukura birahanditseho kandi ndetse no ku ruhande kunzogera kugira ngo byose twaguteguriye ibyo bikugeraho ku gihe nitwa Innocent Valentin muhirwa wa Muringa Imana y'i Rwanda ihorana namwe